Ubwo we ntabwo wagize. None se ko ariwe washakaga nawe kukurangira ndewe? Ehe, okay, wamumenye ute? Mpereza amafaranga yanjye, man. Okay, noneho ugenda undege. Ndajya kukurega iki? Jya kuruma amafaranga yanjye. Urandega se? Urandega he? Wavuga kuri komisiyo. Ahubwo we Afande wowe w'inyenyeri, itonde. mu ngaya Itonde. kuzicuruza. Wabwo wajya ugira ubwenge. Aha ubundi we vipi zawe, man? Hanyuma kuva mu gitondo ko utavugishije, uje kumbaza iki? Uko mpamvu nakuvugishije nawe ukanga kumvugisha, ni uko uzi ko hari ikintu cyatumye udashaka kumvugisha. Igiki se? Urakiyobewe se? Wowe se ni igiki? Wowe uzi ibintu byawe. Ariko man, reka kwirasa imyanda. Wowe wiha kwikontororeshwa, urankontorora iki? Ari njye nawe mukuru hano ninde? Ubu uri mukuru si byo bivuze iki? Ntabwo tuva muri bata imwe, ntabwo tuva mu gace kamwe. Ukuriye abandi, njye ntabwo ari njye ugenda iyo. Twese ducunga he? Ntiducunga kino gipangu cy'uno mukire? Kuba tugicunga ntizanira kuma wihenga uri mukuru ngo ubanza kugomba kunywa. Kandi leta nshaka kuntuka. Ntaribi. Nshaka kuntuka. Ntaribi. Icyo nshaka ni ibiceri byanjye. Ibice byawe, ibice byawe. Ntabwo nakugujije se? Ntibaguhaye inyenyeri? Niba barazimpaye se, nabo ko ibiceri byanjye, ibyo bintu byanjye. Undusha inyenyeri, undusha no guhemba. Uzarya muri ayo ngayo byahuriyeho. Njye mbe ndi. Nyoko yarakubyaye ngo murere? Yarakubyaye ngo murere? Ariko se ubona njye ndiho nagurishije inkweto? Ibyo kuba warazigurishije ntabwo bindeba. Icyo nshaka ni amafaranga yanjye. Naguhaye mu maneza, mpereza amafaranga yanjye. None mu gihe ntayo mfite, bampemba ngahe? Bampemba ngahe? Niyo se baguhemba amafaranga make? Ntabwo. Ahubwo kuvuga ngo baguhemba yose uyamarira mu nzoga. Gusa inzoga ntiryoha. Nimba ibyo kuba iryoha rero no kuba amafaranga yanjye ni ibintu bibiri. Reka ngo nugenda ugafata rwose ucuruza inzoga ukabafunga. None se njye kuba ibyo ngibyo byo kumbwira ubwo bro? Numfata gutyo ubwo nk'abantu Ah, amafaranga yanjye. Bagasanga polisi bari kurwana. Ibyo se bivuze icyo nshaka ni amafaranga. Uzamfunga. Ibyo kuba Hari inyandiko dufitanye. Nta nyandiko dufitanye. Urihakanye. Ibihamya birahari. Ibihe? Ibihamya birahari. Hari kode. Sinaguha amafaranga yanjye. Ubwo se narayiguze ndanayitahana kutera umwaka use yarampaye, ntitwagize akambwa ati genda, ngo byanze ngo kakanga gushituka, akambwa ati gende. None ko ntacyo mwakoze, amafaranga yanjye wasize? Ntabwo ari uko wowe ko twagiye kumuvana iwabo, avuze ngo sigira 10,000 umukozi abateka, nawe musigiye. Noneho wowe niyo ndaya banyoko na baso barababyaye ngo mbarere? Ahubwo wowe wanjyanye mu bintu bitarya. Iyo ndaya ntabwo muziranye. Nimba tuziranye se, bihuriye no kunyima amafaranga yanjye? Mukandya amafaranga mukajya n'ukuntu mwarebaga, nabonaga mujya munagira. Tugira iki? Ariko se ubundi kankubwira, kuki ari wowe wandangiye? Ubwo wowe ntabwo wagize. None se ko ariwe washakaga nawe kukurangira ndewe? Ehe, okay, wamumenye ute? Mpereza amafaranga yanjye, man. Okay, noneho ugenda undege. Ndajya kukurega iki? Jya kuruma amafaranga yanjye. Urandega se? Urandega he? Wavuga kuri komisiyo. Ahubwo we Afande wowe w'inyenyeri, itonde. mu ngaya Itonde. kuzicuruza. Wabwo wajya ugira ubwenge. Indaya igushuka amafaranga yose uhembwa mu kazi, ukagenda ukagura indaya. Yanshutse gute? 50,000 nakugujije. Ni gute uguze uretse Mpereza amafaranga yanjye. Umva nkubwire, ndusha inyenyeri ko ntabwo ndusha. Ah, ntabwo nkurusha ibyo, ntabwo nkurusha byose mu biceri byanjye. Nambaye bodaboda, nywa icyuma cyanjye, nkitahira nkataha amahoro, baze bakunkure hejuru ntarakwica. Njyewe umva nkubwire rero, umva nkubwire. Ubu ikintu tugiye mu bantu tukongera tugatekereza. We vayo, vayo, we hano, vayo, we hano. Wowe uri umunyabyaha ukomeye cyane. Ukomeye cyane, umuntu uteza impanuka y'indege muri kaburimbo, aho ujya ubireba. Dore, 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 dore ako gasa. Mana ayo maboko vuba. Wowe ifata nk'agatore. Dore iki, dore, dore iyi. Eh? Ubu nta soni. Hindukira turebe. Hindukira nta turebe. gisasu witwaje. Hindukira tugusake. Hindukira usakwe. Musake, musake. Nahindukiye. Hindukira tugusake. Inyuma ko mbona byatinze? Inyuma ko ngo ni wambaye amashashi. Aba ni bandi batwara Claude ku bibuno. Hindukira tugusake. Uraseka iki? Hindukira tugusake. Dore. Dore. Aha ko nta shashi irimo? Imana irakura. Ese uretse mbabaze, muhagaze ahangaha aho kugira ngo mukore akazi mushinzwe, aho muri kugera mureba abantu, murebuzwa, murebuzwa ubusa? Reka dushinzwe abantu n'ibintu byabo. N'ibintu byabo. Umutekano wabyo. Abantu n'ibintu Nawe byabo. urawuhungabanyije, njye sindi umuntu uhungabanyije mu bwonko. Narandangije. Uwo mukozi agushyizemo. Uyu nguyu turakujyana kuri buri gare. Uri. Cyangwa umujyane iwawe mubanze mubyumvikane. Ibintu ni bibi. Umujyane mu cyumba Iminsi ibiri. kuri burigade umwaka. Umwaka urahitamo. Barahitamo. Amahitamo tuyaguhaye mu Mu ntoki zawe. Ku isahani cyo ku meza, hitamo. Iminsi Hitamo. iri mu cyumba cy'uyu Cyangwa umwaka muri burigade. Cyumba nta mirimo ikonanya, kugaburira, unywa, urya, ibintu byose. Ntabwo Reka reka, urabona ndi na muto, ntacyo nagutwara. Hama se nakoze iki? Wateje akajagari mu muhanda. N'akajagari mu bwonko bw'abapolisi abo. Mu kajagari. Inyenyeri nk'izo Warakoraga ureba inyenyeri nk'izo tukazishyira hasi, wowe ukanjagaraza, ukanjagaraza wowe. Ikosi nakoze urariye. Zaguye mbireba. Zaguye mbireba, wazikubita hasi tubireba. Heza. Nayize muri ikindi kintu kizima munganiye, ahubwo mugogozwi bwanyu mwembi. Aka gasuzuguro ushaka kura. Mwihore, ntabwo azi ko ari abapolisi sha. Yeee. Azi ko afande yagukubitira. Reba ibyo ari byo sha. Kadamu. Wawe. Ah, utanyibagiza amafaranga. Nyuma y'uko rero uvuye mu mabuno y'abakobwa ngo uje kureba amafaranga, ndakurahiye kurikira ariya uyu munsi warangiye. Uvuye avuye mu buraya so avuga ihishe ukuri. Mu buraya urabona bunukaho, urabona icyapa cy'uburaya nambaye mu gahanga, uranshinze uburaya ihereka. Ariko ubundi mada abose tuvugana nta kintu na kimwe nakora mu rugo aho ntushobora kumva urujya mu bagabo. Urashaka iki? Unakira kimwe udakora, ubwo sinabibonamo nk'umugabo. Eh? None ntabwo ndi umugabo, ndemba. Wowe Eh. nibwa nibwira moka. Mada naho uhagaze unsuzugura bigeze aho kweli? Nahise nagusuzugura, ni wowe wisuzuguje. Ngaho mbwira, baguhaye angahe noneho ko uvuye mu buraya, bakwishyuriye angahe ra? Nakoje mu buraya, urabona hari ubunuka cyangwa ndavaga mu None se uvuye he kuko wagiye ejo bundi? Uvuye ku muhanda. Shavuze aho uvuye wavugishije ukuri, mama, amafaranga baguhaye ari hehe? Nta mafaranga amaze igihe ndicuruza. Uticuruza se uvuye he? Wamara iminsi 2 utaye abana mu rugo, utaye umugabo, ukamuvuga ko uvuye he utari mu buraya? Mvuye hano ruguru. Ruguru ahangaha Niho se? maze iminsi inzu bari baramfunze. Aha ruguru hari birigade ihari, hari ikigo cya polisi gihari, hari gereza ihari, bagufungiye he? Bamfungiye muri gereza. Gereza he ko nta gereza n'imwe hano? Mumaze imyaka 20 mpatuye, nta gereza n'imwe ntazi muri uyu mujyi wa Kigali no muri iki gihugu. Bagufungiye muri iyo gereza mu kahe karere? Rero kuba se ngo bamfungiye muri iyo gereza, ahubwo bagiye kunshakira mu yihe? Ahubwo se nihe ntagushakiye? Ngaho mbwira, nyereka ipapuro igufunguye byemeza aho uvuye muri gereza. Nabihaye, nabiciye. Uramubwira Nabigenera se mbimaze. Ubura kusuzugura, ariko ko wirukanka urajya he? Ndarushye, ntabwo ubibona? Waruhijwe n'iki se? No kugenda byonyine byawe. Ni abagabo batandukanye mbese wahuye nabo mu minsi 2 yonyine. Madamu, ntureba n'ibintu uri kunkorera, reba uri kunkorera n'abana, ukantana mu rugo n'abana ukajya mu buraya. Madamu, ntureba? Ariko umugore wese udafite icyo amaze, akazi konyine aba asigaje gukora nako kurera abana. Ni iki nashoboye se? Ahubwo se ushoboye iki? Madamu, mbwishwe uri hano uvuye. Ariko mana yanjye, ese ubwize nkubwire inshuro zingahe? Ariko burya agiye guhita kwita imbwa cyora imisego. Imbwa ni Aho uzi ko kusuzugura ukagira ngo Sibyo? Madamu, urashobora no kunyica se? Nyuma yo kunca inyuma urashobora no kunyica? Oya, reka. Ariko se ubundi reka mbabare, muzajya mwirwa mucyocyorana, uzi ko iki gipangu nta mahoro cyari cyagira. Se inda ngo ni nyoko se? Sibyo se ngo ni so? Ubundi mbabazi. Genda imbwa. Murekurane, murekurane ho gato, rekurana uwo mukandara nawe ajya hari nawe ugumaho. Oh my God. Kiba cyaka ikintu gituma mwirirwa murwana, iki gipangu nta mahoro kirirwamo. Reba nk'ejo bundi mwararwanya, abantu baza gukiza bakunigaguye, ubu se muba mupfiye. Njye nshaka ikintu mupfa, bitari ibyo ngibyo ngenda ajya kubareba. Ase madamu abije. Baza siko impamvu ankubita uwo mukandara ni ndukwemo, njye nawe umukuyemo. Ninde nsanze wanize undi hano, si wowe? This man. Urumva ngo ni Hame igikiga. wishoye maze zikakudya, wenda uba wishoye, eh? Ahubwo se mama, wari umaze iminsi he? Sobanura n'umwana wawe noneho ndabure, noneho uri kumuha ugana ukamara iminsi utari n'ubwo, mubwira ahantu wari umaze iminsi. Ari njye n'umwana njye mfite. Ariko ubundi madamu agenza akwice. Njye nakwica ibona njyewe. Mwitonde babwira, mwitonde babwira, mwana mwitonde kurwana, mwana mwitonze, mwitonde, mwitonde. Njyewe niho mani washobora Itonde, nagiye itonde, nakwica. wowe itonde. Igira hepfo dore bakurusha imbaraga, nyiri gatwe gato akarinda ubukuru. Reka nkubwire rero mama, ibi bibazo byanyu ndabona ntatabikemura, kandi ninjye mwana mukuru mu gihe. Fata umukandara wawe, ubu njye ngiye kubareka ribi batware, itware umwe muri mwe. Urasanga namwishe. Ngo muze tujyane noneho niba ari ukwicana. Oya wewe wewe. Oya, ntabwo nanjye nahava. Ubwo se niba hajemo ibintu byo kwicana, abana nsize hariya si bo murashinja ko babishe? Ngaho ntacyo, genda ubazane ahita duhana agatanya rutandukane. Oya, oya, mugende, tugende, murajya kuri RIB aho kugira ngo mufate gatanya kandi mwarasezeranye mubwirana neza. Tugende tujya kuri RIB muvuge ikintu muba muri gupfa. Nimumara kuvuga ikintu muba muri gupfa, RIB niyo iza irabisobanura. Jewe nzakwica ngo jewe uzansuzugure usuzugure mu bandi bagabo, jewe nzakwica. Mureke kurwana ariko ubundi mbabaze. Itonde, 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 itonde. Oya wicaye. Oya, itonde, itonde. Reka njya kuzana Ndasondekura nawe. Jewe niciye indaya. Mwe mwabakaritasi mwe murifata mukaza kwibanga mubona ducunga icyangambe mwabakinga. Baba bashaka kutwimisha akazi. Ntabwo twibye ariko. Ikibazo ariko mbere yuko mukubita abo bajura, mubanze mujye mukemura ikibazo cyanyu, hato murasanga abantu babiri bapfuye, umwe muri bo yishuwe. Bande se kandi? Mama na papa bari kurwana, kandi ndi kubona mama amurusha imbaraga. Tamwiruka, Muze tujye gutabara rwose, bitari ibyo ngibyo turasanga papa bamwica. Mwirukane tujye. Wowe abakaritasi baducitse. Bariya ngabo bari hariya. Ni aba ngaba. Ntaba rwose, uyu ni mama, uyu ni Murekurane, murekurane, murekurane. Niko mbabwira. Mwe murapfa iki? Uyu mugore agiye kunyica jewe. Umugore akwica uturi umuntu w'umugabo. Ni indaya arigwa mu buraya kandi. Karahinga. Dore ni cya cyaha. Ni cya cyane. Mwe muramuzi namwe. Ni indaya y'abapolisi. Oh my God. Oya, reka tumugukize. Reka tumugukize cyane. Igisambo kibi cyane. Igisambo kibi cyane.